ubuzima. Njye nitwa Kaneza Narcisse, nanjye nkora mu rugaga rw'amadini n'amatorero mu kubungabunga ubuzima, nkakurikirana indwara ya malariya mu ntara y'Amajyepfo. Malariya ni mbi, ni icyorezo kibi, kuko iyo utayirinze malariya ikwirakwira hose. Kuyirinda, twasiba ibinogo biri munsi y'urugo, tugatema n'ibihuru bigiye bikikije inzu. Impamvu dutema ibihuru byegereye urugo ni ukugira ngo bidacumbikira imibu izadutera malariya. Mu ngo zanyu mufite inzitiramibu? Muziryamamo? Ibihuru bibakikije mwabikuyeho? Amazi se noneho areka ntayo? Hano bababwiye ko malariya kuyirinda tugomba gukuraho ubwororokero bw'imibu. Kandi imibu yororokera hehe? Yororokera mu mazi adatemba, mu bihuru, hehe handi? Mu bishanga nyine, ni mu miburu y'amazi. Noneho ibyo bintu tubyirinde, turwanye ubwororokero bw'imibu. Nitubona twanarwaye malariya, tujye kwivuza hehe? Ku mujyanama wowe. Nibiba ngombwa, umujyanama w'ubuzima namupima agasanga arwaye malariya azamuvura, kandi imiti irahari n'uburyo bwo kubavura burahari. Turyame mu ki? Insanganyamatsiko rero yaduhurije hano uyu munsi, akaba ariyo yanatumye uyu mukino uba, ni insanganyamatsiko igira iti: "Kurandura malariya bihera kuri nge." Rero buri wese rero akaba ari ibye rero, kuko bihera kuri buri muturage wese, bigahera kuri nge, bigahera ku muturanyi wawe, bikageza ndetse ku gihugu cyose. Rero ibimenyetso bya malariya nkaba ari byo nabasubiriramo, akaba ari ukuhinda umuriro, kubabara mu mutwe, kubabara mu ngingo, ndetse no gucibwamo. Ndetse uramutse wumvise ufite ibyo bimenyetso, wagana umujyanama w'ubuzima ukwegereye, ndetse ukabasha kugira ngo wisuzumishe malariya, kuko iri kuba icyorezo gikomeye cyane hano mu mirenge iyi ngiyi iri gukina umukino hano, umurenge wa Cyanika ndetse n'umurenge wa Mukindo. Rero buri muturage wese arasabwa gukora ibi bikurikira kugira ngo ahangane n'iki cyorezo cya malariya, akaba ari uko rara mu nzitiramibu buri munsi ikoranye umuti, gutema ibihuru bikikije urugo rwe, ndetse no gusiba ibidendezi by'amazi biri imbere, gufunga amadirishya bugorobye nayo ikaba ari indi ngamba buri wese yavana hano kugira ngo abashe kugira ngo yirinde iyi ndwara iri kuzahaza iyi mirenge yombi, ariwo w'umurenge wa Mukindo ndetse n'uyu murenge wa Cyanika. Nibyo. Reka turebe wa Cyanika. N'ubundi twitera niba ugiye kuyiterera amaso, reka turebe karaka imbere birabahutse muri birahendutse. Malariya ni indwara iterwa n'agakoko. Ako gakoko kitwa Plasmodium, igakwirakwizwa n'umubu w'ingore. Uwo mubu witwa Anopheles wororokera mu bigunda, ukororokera mu biziba bikikije ingo zacu. Zabukize neza rufasha mu kuyirwanya. Tuyirinde duteme ibihuru, dusibe ibinogo, kandi turyame mu nzitiramibu ikoranye umuti. Tuyirwanye, tuyihashye, icike burundu. Malariya bihereye kuri njyewe, izaranduka. Twabihe gute? Barashaka ko turwanya na malariya, kuko Pawulo yandika yaravuze ngo ubugingo buzima butura mu mubiri muzima. Bityo rero udafite umubiri muzima ntabwo wagira ubugingo buzima. Niyo mpamvu itorero rifatanya n'ubuyobozi bwite bwa leta, tugahagurukira icyarimwe, tukabwira abakristo, tukabwira abaturage, tukabwira abantu bose kugira ngo dufate iya mbere turwanye malariya. Tuzarwanya malariya rero duhereye kuri jye nawe. Imana ishimwe. Bana b'u Rwanda, barezi, babyeyi, dushyire hamwe dutegure ejo hazaza heza. Kurwanya malariya tubigire intego. Ahubwo turwanye malariya. Uretse mubwire, aya ni amatiku. Turwanye mituweli, dutere ibihuru, turwane malariya. Oya, icyo navuze nakubwiye ngo dutangire mituweli ku gihe, duhereye ku rugo rwande, ku rugo rwawe. Bito.